ndabasuhuje rero nshuti bakunzi ba Patch TV mwe mudukurikiye muri aka kanya ni wa mwanya mwiza mukunda muri benshi umwanya w'ikiganiro Patch Notisia ngo akomisha muhire kuri mwebwe mwese n'imiryango yanyu ndizera nashitikanya ko ari umwaka mwatangiye neza akaba ari umwaka mwishimiye dore ko n'umukuru w'igihugu yabivuze ko ari umwaka w'ibyishimo umwaka w'uburumbuke nange rero ni umwaka mbifurije aho muherereye hose mwebwe mudukurikiye muri mu Rwanda mwe mudukurikiye muri hanze y'ibibi zacyo iki gihugu cyacu mwese ndabasuhuje ariko udukurikiye uri kuri YouTube ndakusaba ko niba utarakora subscribe wakanda subscribe ndetse na kare aka niranzogera ukayikanda kugira ngo amakuru yacu ukageze kuri murandasi ujyuba uwa mbere uyabona sibyo gusa rero kandi gukora subscribe bituma tuba umuryango umwe wa Patch TV hanyuma rero mugakomeza muduha ibitekerezo natwe tukabategurira tukagicema ryo kubategurira ibiganiro byiza bibanyura izo nizo nshingano rero za Patch TV kubagezaho ibiganiro bibanyura bihubaka kuri roho ndetse no ku mubiri twubaka amahoro tuyasigasira ndetse tunayimakaza aho dutuye aho iwacu mu miryango mu bo duturanye nuko ngayo nguko ikiganiro ni Patch TV Notisia ni ikiganiro kigaruka ku makuru yaranze icyumweru muri Kiliziya ariko uyu munsi ubwo turi mu ntangiriro z'umwaka ni ikiganiro cy'ambere dukoze mu ntangiriro y'umwaka wa 2024 turaza kugaruka mu ncamake makuru avunaguye turebe iby'ingenzi twakwibuka muri Kiliziya mu mwaka utambutse mu mwaka ushize wa 2023 njye ugiye kukibakezaho rero referesti turaza kuba turi kumwe mu isaha yose imbagezaho amakuru murabizi rero turacyari muri ubihe bya Noheli dore ko ari bihe tuzasoza ku itariki ya 9 Mutarama ubwo tuzaba twizihiza abatisimu ya Nyagasani urani bwo Noheli rero tuyisoza ku mugaragaro turacyari mu bihe bya Noheli rero ubwo kuri iyo tariki nyine tuzoza Noheli tuzahita tujya mu bihe bisanzwe nabyo tuzabya liturgia hanyuma nabyo rero tuzavamo ku itariki ya 13 z'ukwa kabiri ni Gashyantare duhite twinjira mu gisiburo ndabakopeje nayo na makuru bari mubizi nizere ko ubaye uwa mbere kubikurikira ubikuye kuri Patch TV murababwira ko amakuru meza atari bivumbi kandi azira gishidikanya n'ahandi waye kuri sibyo kubitangaza makuru byakirize ari byo Patch TV kinyamateka ndetse na radio Maria mbonero rero no kwifuriza abagenzi bacu bakora mu byo bitangaza makuru umwaka mushya mu shire nauza namwe rero uzababere umwaka w'uburumbuke ndetse n'ibyishimo amakuru rero y'iki cyumweru mu bihe bya Noheli ndahera aho nge kuyahera rero reka nangire kuyabagezaho n'inkwera akande kandi namazi meza cyane rero y'umwimerere nanjye uvuga ngo ni gakondo namazi meza y'umwimerere rero akomoka hano mu Rwanda nayo hani wacu mu Rwanda ni hari akwisumo riri ku musozi wa ni hari ku musozi rero wa Gitare ni kuri Nyirangarama habazi benshi abafata zirangiye n'uriya muhanda mushobora kuba muhazi namazi rero y'amanyarwanda atunganywa n'abanyarwanda agakorerwa mu Rwanda urumva namazi meza cyane rero amara inyota kandi ndakurahiye uyanyoye nta za ndwara zindi ushobora kuba wagira ntandi rero wasanga usibye kuri Nyirangarama nakandi gashya nawe rero ushaka kumenya uko yakugeraho cyangwa se ushaka no guhagarara Nyirangarama uherereye wahamagara kuri 0782 30 0008. Twatangira rero n'amakuru yacu nababwiye ko turatangira muri mu gihe cy'iminsi mikuru Noheli n'ubunani reka rero duhere mu gitaramo cya Noheli aho ni muri Arikidiyoseze ya Kigali hatangiye ubutumwa bukomeye cyane bwatanzwe na Arikibisikopi wa Kigali Anthony Cardinal Kambanda. Ni inkuru dusanga muri kinyamateka yanditswe na Mushyire Jean Félix ifite umutwe ugira uti gushaka guhinyuza Imana bireze muri iki gihe ibyo ni cardinal ni nyiri cyubaro cardinal wabivuze hari mu gitaramo cya Noheli hari ku itariki rero ya 24 Ukuboza umwaka wa 2023. Ibi rero nyiri cyubaro none cardinal yabigarutseho mu nyigisho yatangiye kuri katedrali yaragijwe mutagatifu Mikaeli muri iyi misa rero yari yitabiriwe n'abantu benshi cyane batandukanye ni benshi nimwumva ko ari benshi abazi kuri iriya kiliziya ya iriya parose katedrali
bari binjiye bari buzuye bicaye neza bakuje ndetse hari nabahagaze ariko atari mu kiriza gusa no hanze bari bicaye ndetse banahagaze nimo tukazabuza aho zikwirwa n'abari bari hanze bari babuzahe aho bakwira Kadina Rero Kambanda yavuze ko muri iki gihe hari benshi bashaka guhinyuza Imana ndetse n'abatifuza ko izina rya Kristo rigaragara Agaruka rero ku gisobanuro cya Noheli yagize ati bavandimwe mu bintu biranga Noheli n'urumuri Igisobanuro cy'imitako ya Noheli n'urumuri rwa Yesu wavutse Nyiricyubahiro none Cardinal Kambanda yavuze ko abantu basigaye bataka amatara y'urumuri rwa Noheli ariko bakirinda kwandikaho ngo Noheli nziza ibintu rero yagereranyije nko kutifuza ku izina rya Kristo rigaragara Na cyabukure byo giti cyano here kikuri inyuma niba no here nziza yanditseho. Yakiwe benshi cyane. Nyiricyo rero none Cardinal Kambanda yakomeje avuga ngo turashimira ubuyobozi bw'umujyi wacu. Hose na matara ya Noheli yaka. Urumuri rw'inyenyeri ya Noheli yaka. Ariko njya nibaza iyo witegereje ugenda ubona haraho batagishiraho Noheli nziza. Girango abitegereza mujya mubibona haraho batabishyiraho bakabisimbuza iminsi mikuru myiza nkeka ko undi nyiricyubahiro Cardinal Kambanda ukomeje nkeka ko hariho ikintu cyo kudashaka ku izina rya Kristo rigaragara kandi ari wo mutima wa Noheli Kristo niwe rumuri undi nyiricyubahiro Yakomeje avuga ko ari ibikorwa bigamije gushinyuza Imana ndetse anabihuza n'impaka zimaze iminsi kuguha umugisha ababana bahuje igitsina aho yasabye abakristo gusengera kiliziya kuko yugarijwe mu Kristo muvandimwe aho uri usabira kiliziya tindabikora da Nyiricyubahiro ati ni ibintu tubona muri iki gihe gushaka guhinyuza Imana tugomba kwitonda nitugendere mu kigare hari ikintu rero cyo gushaka guhinyuza imana birenze byeze muri iki gihe nabonye impaka ziriho muri iyi minsi abantu babana bahuje igitsina umugabo akavuga ati nzashaka undi mugabo umugore ati nzashaka undi mugore ndetse bagashaka kuyubyira kiliziya ngo ibabere ibemerere guhabwa umugisha nk'urugo ariko urugo rugizwe n'umugabo n'umugore bakundana ubunze ubumwe kandi ubumwe bw'indatana ndetse bagamije kubyara hari wakadomo anyumvise neza akomeza rero agira ati ubone nyiricyubahiro none Cardinal Kambanda twakomeje kiriza rero turagijwe turasabwa kuyisengera Bikira Maria ikibeho yaratuburiye ati mwicuze isi meze nabi musenge nta buryarya kandi musabire cyane kiliziya kuko ubuhakanyi buzaza bwiyoberanyije Nyiricyubahiro none rero Cardinal Kambanda yakomeje asaba ababyeyi kurera neza abana babo kandi bashishikaye ati mubatoze gukunda no kubaha imana mumenye ibyo birirwamo aho biga mu mbuga nkoranyambaga n'ahandi izo ni impanuro rero nyiricyubahiro none Cardinal Kambanda aduhaye nk'ababyeyi yaguhaye kumubyeyi udukurikiye muri aka kanya yanabwiye rero abakristo muri rusange ati tugendere mu rumuri rwa Yesu kuko umutima uri mu mwijima ntabwo ubasha kumenya agaciro k'ibintu bimukikije umuntu uri mu mwijima rero ntabasha kumenya agaciro k'ibintu bimukikije uwo ni nyiricyubahiro none Cardinal Kambanda ubivuga umuntu wese ubonye uramwikanga kuko uri mu mwijima ndetse ukaba wanamushitana ugira ngo n'umwanzi wawe kubera umwijima ibyo byose kubera umwijima ibaze wabona urumuri rero ugasanga n'umuvandimwe ubonye urumuri uwikangaga umubonamo umuvandimwe nyiricyubahiro none Cardinal yasoje yifuriza abakristo bose Noheli nziza ati bavandimwe mwese musangiye inkuru nziza ya Noheli mu ngo zanyu mu baturanyi banyu mukomeze abihebye n'abafite ibibazo binyuranye mubahumuriza ko Kristo umukiza watuvukiye
mu basangize ku nkuru nziza ya Mizero, kuko Imana idukunda byahebuje iyo yaduhaye umwana wayo ngo abane natwe. Niki kindi rero itadukorera ku Imana yaduhaye umwana wayo, niki kindi itadukorera. Mugere rero Noheli nziza kandi muyisangire kivandimwe, ubwo akaba ari ubutumwa bwa nyiricyubahiro Anthony Cardinal Kambanda. Noheli rero ni umunsi mukuru ukomeye, kuko amateka y'isi agizwe n'ibice bibiri. Igice cya mbere ya Noheli mbere y'ivuka rya Yesu, n'igice cya kabiri ari cyo cya nyuma y'ivuka rya Yesu. Aho rero twari mu gitaramo cya Noheli, aho twagarukaga ku butumwa nyiricyo Anthony Cardinal Kambanda yahaturiye, ndetse asoza no twifuriza Noheli nziza kandi agira n'icyo asaba twebwe ababyeyi. Reka nkomeze rero ku nkuru ya kabiri. Murumva ko ni mu bihe bya Noheli, yego bwarije buracya umunsi wa Noheli ku itariki ya 25, ariko 26 reka dusimbukire no mu yindi diyoseze turi uko byari byifashe. Aho ni ku itariki ya 26 turi muri diyoseze ya Ruhengeri. Inkuru rero tugiye gusoma nawe turashyira kuri Kinyamateka, nayo ikaba yaranditswe na Muhire Jean Felix. Ni inkuru ifite umutwe ugira uti: muri impano ikomeye twahawe, ndetse natwe dufite inshingano zo kubungabunga ubuzima bwanyu. Nta wundi ni nyiricyubahiro Musenyeri rero Harorimana Vincent watangaje ibingibi mu birori bya Noheli y'abana, aho ni muri diyoseze ya Ruhengeri. Nanabashimira ko rwose muri iminsi murakataje mu gusakaza amakuru ku mbuga nkoranyambaga, n'abandi mubigerageze mujye mutworohereza guhanahana amakuru, abantu bayabone bitabagoye kandi badatakaje umwanya mwinshi cyane. Natwe page Steve tuzajya tuhagira hashoboka, ariko ntadashoboka abariyo batugezeyo ayo makuru. Hari ku itariki ya 26 Ukuboza, Musenyeri Vincent Harorimana umwepiskopi wa diyoseze ya Ruhengeri yifatanyije n'abana muri paruwasi 16 zose zigize iyi diyoseze ya Ruhengeri mu birori byo kuhimbaza Noheli y'abana. Ibi birori rero byari byitabiriwe n'abana benshi cyane, ngira ngo murasa kubona ku mafoto. Ababyeyi n'abihaye Imana banyuranye byabimburiwe n'igitambo cya misa cyatuwe na Musenyeri Vincent Harorimana muri Paroisse Cathedrale ya Ruhengeri. Nyuma y'igitambo cya misa rero ya Noheli y'abana muri diyoseze ya Ruhengeri, ibirori byakomereje mu kibuga cyo ku ngoro y'umwamikazi wa Fatima, aho abana bagaragaje imikino inyuranye bateguriye uyu munsi. Urumva ko abana rero bari bariteguye uyu munsi cyane, kugira ngo bazagire ibirori bagaragaza ku munsi wabo kuri Noheli yabateguriwe. Mu butumwa rero bwa nyiricyubahiro Musenyeri Harorimana, yavuze ko impamvu yo gutegura uyu munsi muri diyoseze ya Ruhengeri ishingiye ku rukundo bafitiye abana, ndetse no kuba Kiliziya ishaka gushyira imbaraga mu ikenurabushyo ry'abana n'urubyiruko. Nyiricyubahiro rero yagize ati: bana bacu, muri abana bakunzwe n'Imana umubyeyi wacu, muri impano ikomeye twahawe, ndetse natwe dufite inshingano zo kubungabunga ubuzima bwanyu dukurikije urugero rwiza rw'umubyeyi Bikira Mariya ndetse na Yosefu. Urugo Yesu yavukiyemo, urwo ni urugo Yesu yavukiyemo. Dufite rero kandi inshingano zo kubafasha kwiga no kumenya, kugira ngo muzagire Kiliziya n'igihugu akamaro. Nyiricyubahiro rero Musenyeri Vincent Harorimana yakomeje avuga ko kwita ku bana ari inshingano z'ababyeyi, kugira ngo abana bagire ubuzima bwiza. Ababyeyi bavandimwe, dusangiye umurimo mwiza n'umuhamagaro wo kurera. Ibi bigarutsweho ibugira kabiri muri iki kiganiro cyacu, kandi n'abakuru ba Kiliziya babiri babivuzeho. Murumva ko rero ni ibintu bifite agaciro gakomeye cyane. Nyirikiro rero Vincent Harorimana ati: dufite inshingano nk'ababyeyi yo kubafasha gukura neza mukagira ubuzima bwiza, tubaha inkingo zose ziteganyijwe kugira ngo tubarindire ubuzima, ndetse n'ibindi bikorwa byose bibafasha gukura neza bikabarinda kugwingira. Musenyeri rero avuga ko kwita ku mikurire y'abana, kumenya Imana no kuyiyoboka ari inshingano z'abagize Kiliziya, ariko bikaba uburenganzira ku bana, n'uburenganzira bw'ibanze ku bana. Nyiricyubahiro Musenyeri Harorimana yongeye kwibutsa abana ko bakwiriye gukurana imico nk'iya Yesu Kristo, bumvira ababyeyi
kuko ari inshingano zabo ababwiye uburenganzira bwabo ariko nagaruka ku inshingano zabo zo kubaha no kumvira ababyeyi bagendeye bageze kirenge mu cyabo mu cya bageze kirenge cyabo bagomba kugera kirenge cyabo mu cya Yesu Kristo nkuko yumviye se na nyina kugeza apfuye katwumva uko yabivuze ati namwe muzigane Yesu waranzwe no kumvira ababyeyi uwo ni nyiri cyubahiro umusenyeri harura imana akitabira umurimo yatojwe n'umubyeyi we Yosefu ndetse akarangwa no kumvira no kurerwa agakundira ababyeyi ibyo tubifuriza hari ibyo mufiteho uburenganzira ariko kumvira ababyeyi byo ni inshingano zanyu uri musenyeri yasoje rero ashimira komisiyo y'urubyiruko n'abana ifite gahunda rero iyo kurushaho kwegera urubyiruko n'abana nyiri cyubahiro musenyeri rero vise ni Harurimana yatangaje ko buri tariki ya 26 kuza hazajya hahimbazwa noheri y'abana muri diyoseze ya Ruhengeri ishimwe rero unezerwe w'umwana unkurikiye muri aka kanya umvise ko yari inkuru nziza uzabe mu bambere n'umwe akutaho uzafuti ninge nange nitabiriye ibirori nk'ibi ngibi kunshuro ya mbere ubwo byatangazwaga na nyiri cyubahiro musenyeri Vicente Harurimana ku mugaragaro kandi bigatangarizwa kuri Patches TV. Reka nkomeze rero inkuru yindi ngiye kubagezaho ifite umutwe ugira uti Kardinali Kambanda yatangaje umushinga wo gutangiza ishami rya teolojia. Ni inkuru rero yanditswe na Padiri Fidele Mutabazi na turasanga ku kinyamakuru cya Kiliziya aricyo kinyamateka. Turacyari muri za nkuru rero z'iminsi mikuru. Ntabwo turatangira umwaka mushya muhire muri izi nkuru. Mu gikorwa rero cyo kumurika igitabo Reinventing Theology in Post-Genocide Rwanda Challenges and Hopes. Ni mu muhango yabitangaje mu muhango wo gutangiza nako kumurika iki gitabo Reinventing Theology in Post-Genocide Rwanda Challenges and Hopes. Nyiricyubahiro Cardinal Kambanda akaba ari perezida w'inama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda yatangaje umushinga wa Kiliziya wo gutangiza ishami rya kaminuza ya teolojia muri iki yarabitangaje ko rero irizubakwa rwose yabitangaje muri iki gikorwa cyo kumurika kira gitabo. Nyiri cyubahiro rero Cardinal Kambanda wavuze ijambo ry'ibanze yagaragaje ko Jenoside yatumye abanyarwanda bibaza ibibazo byihariye ku mana bitewe n'amateka banyuzemo. Kuko rero yabisobanuye nyuma mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 abanyarwanda bahungiye mu Kiliziya kuko bari biringiye Imana nyamara benshi bahasiga ubuzima. Abarokotse basigaye bafite ikibazo ku Mana bibaza impamvu itabatabaye. Bamwe biyemeje kutongera gusenga bibatesha ukwemera. Uretse rero abasitajwe no kuba mukaga babayemo batarabashije gukirira mu Kiliziya Cardinal Kambanda yagarutse no kubasitajwe no kuba abagize uruhare muri Jenoside harimo n'abakristo bikaba rero byarateye abantu kwibaza ku kamaro k'ubukristo niba umukristo nawe ashobora kwishora mu bwicanyi. Indi cyo none Cardinal Kambanda yakomeje avuga ko ibibazo byatumye bamwe mu banyarwanda bumva banze imana n'ibyokamana nyamara batanga imana y'ukuri ahubwo banga ishusho itari yo y'imana bafite. Aha niho rero nyiri cyo none Cardinal Kambanda ashingira avuga ko hakenewe teolojia ifasha abanyarwanda kongera kumva no kumenya imana y'ukuri atari iyiremye mu myumvire yabo cyangwa ihuje n'uko babyifuza.
kugira ngo rero ibi bigerweho Cardinal Kambanda yaboneyeho kutangaza gahunda ya Kiliziya Gatolika mu Rwanda ifite muri iki gihe yitegura muri iki gihe yitegura guhimbaza yubire y'imyaka 125 yo gutangaza yo kutangiza kaminuza iyo nkuru rero yabivuze muri iki gihe isi ndetse n'igihugu cyacu muri rusange byitegura guhimbaza yubire y'imyaka 125 rero byatangaje ni nta bindi nk'uko nawo zimbivuga rero atangaze ko kaminuza rero ya teolojia izafasha abanyarwanda kumenya neza Imana no gukora ubushakashatsi bugamije gusubiza ibibazo kuyoboka Imana n'Imana bishingiye ku mateka banyuzemo. Igitabo rero Reinventing Theology in Post-Genocide Rwanda Challenges and Hopes cyanditswe n'abapadiri batatu b'abayozuite aribo Padiri Uneza Marcel sinzi mpamvu batashyizeho docteur kandi ari docteur hanyuma Padiri Michel Segatagara Kamanzi na Padiri Elise Rutagambwa abapadiri batatu rero banditse kiriya gitabo. Rekano dukomeze nanone ku muri turacyari muri iki gikorwa cyo kumurika kiriya gitabo nanone hari indi nkuru nanone dusanga ifite umutwe kuri kinyamateka ifite umutwe kugira ngo benshi twabayeho mu buryarya impamvu yatumye genocide ishoboka mu gihugu cyari gifite hejuru ya 80% by'abakristo inkuru ni Mwire Jean Félix wayanditse nabyo ryo byari kuri ya mugoroba ku itariki ya 28 Ukuboza mwaka 2023 ubwo hari ya muri ya hoteli rero ayo mu mujyi wa Kigali ntabwo nyivuga itantumye kwa bari kwitumbukiza niho habi rero igikorwa cyo kumurika iki gitabo cyanditswe n'abari abapadiri batatu aribo Padiri Uwineza Padiri Docteur Uwineza Marcel ndetse Padiri na Padiri Michel Segatagara ndetse na Padiri Kamanzi Segatagara Kamanzi ndetse na Padiri Elise Rutagambwa nibo banditse kiriya gitabo. Uko nawe zimvuga ndi Reinventing Theology in Post Genocide Rwanda Challenges and Hopes. Ugenekereje mu Kinyarwanda dushobora kuba twavuga ko ari wenda rukongera gutekereza ku Mana. Reinventing Theology kongera gutekereza ku Mana. Nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 ibibazo n'icyizere genekereje rero nuko nabivuga igikorwa cyo kumurika iki gitabo cyabereye muri ya hoteli navugaga cyitabiriwe na nyiricyubahiro none Cardinal Kambanda arikepiskopi wa Kigali akaba na perezida w'inama y'abepiskopi Gatolika mu Rwanda akaba ari nawe rero wari umushyitsi mukuru muri icyo gikorwa nyiricyubahiro Musenyeri Edouard Sinayobye umwepiskopi wa Cyangugu na Musenyeri Jean-Marie Vianney Twagirayezu umwepiskopi wa Kibungo ari umunyamabanga mu biro by'intumwa ya papa mu Rwanda abihaye Imana banyuranye n'abandi bose bari bitabiriye iki gikorwa muvuga ko ari igikorwa cyitabiriwe ku mugaragaro ndetse ku buryo bushimishije muraza kubona ku mashusho rero Padiri Docteur Marcel Uwineza yatangaje igitangazamakuru cya Kiliziya Gatolika yavuze ko rero ko banditse iki gitabo bagamije gutanga umusanzu wabo mu kubaka ibyabaye mu kuba ibyabaye mu Rwanda bitakongera kuba ahandi hose numva ko ni ya ntero rero ya never again yagize ati uni Padiri Marcel ni byiza turasenga ni byiza guverinoma iragerageza gusana imitima y'abanyarwanda ni byiza Kiliziya yagize uruhare mu kunga abanyarwanda ariko se katwe umuryango w'abayezuiti twatanga umusanzu wuhe umusanzu wacu gute ni Marcel mu gitabo rero cyacu twashakaga kuvuga ko genocide yakorewe abatutsi ari cyaha ndengakamere. Padiri Uwineza rero akomeza avuga ko bashakaga kumenya impamvu genocide yashobotse mu gihugu cyari gifite abakristu barenga 80% by'abatuye igihugu bose bari abari abakristu 80%. Ati bishoboka gute ko habayeho genocide ubukristu bwari bwagiye he? Ati niki kitagenze neza mu gutekereza Imana? Ese si ngombwa kongera gutekereza imyumvire yacu n'ishusho dufite ku Mana kuko Imana ntihinduka
ariko imyumvire yacu irahinduka n'imyumvire yacu ku mana irahinduka uni padiri Marcel atero niyo mpamvu rero twahisemo ko twagombye kongera gutekereza imyumvire y'abanyarwanda n'uburyo bumva imana mu Rwanda ariko tukareba ibibazo ni challenges n'ikizere kuko ntiwavuga ibibazo gusa tutatanga n'ikizere Padiri rero Uwineza Marcel yavuze ko bashingiye ku buryo babonye mu bushaka byo babonye mu bushakashatsi bakoze basanze abanyarwanda benshi barabayeho mu buryarya aho kubaho mu kuri ari nayo mpamvu genocide yashobotse mu gihugu cyari gifite abakristo barenga 80%. Ati benshi twabayeho mu buryarya ntitwabayeho mu kuri ngo tubone ikibi tucyange twivuye inyuma ahubwo twarakiretse kiza iwacu twumva ko abantu bashobora kubaho abandi bakicwa kandi ubuzima bugakomeza icyo rero ni icyaha gikomeye ndengakamere kwemera ko ikibi kiza iwacu tukacyemera Bikira Maria ikibeho yadusabye gusenga nta buryarya Icyo kandi ndabibutsa ko na nyiricyo none Cardinal Kambanda yabigarutse. Washinge rero kuri ibi Padiri Marcel yasabye abanyarwanda muri rusange kubaho mukuri. Ati dushaka guhamagarira abantu kubaho nta buryarya kubera ko Yesu atarubanura. Nta muhutu nta mututsi kuri Yesu. Guhamagara rero abantu ko umuyobozi w'ukuri urenze ari Yesu Kristo ibyo rero nicyo twifuza Oni Marcel. Kugira ngo tugire rero ubumwe burambye ni ugukomeza gushingira kukuba umuco w'ukuri no kwanga ikibi icyaha umuntu kwanga ikibi icyaha umuntu agahabwa agaciro kuko kwica umuntu ni ukugaya Imana yamuremye abanyarwanda bafite rero ibikomere bitandukanye umutayi wacu rero turahamagarira hate wabo rero woni Marcel turahamagarira buri wese gufatanya muri iyi nzira kugira ngo twese dukire imitima iki ni igitabo cy'isana mitima Padiri Uwineza rero yakomeje avuga ko ubutumwa bw'ingenzi ukubiye muri iki gitabo ari ubujyanye n'amateka mabi u Rwanda rwanyuzemo agize ati muri iki gitabo tureba ku mateka ni iyihe mpamvu twagize genocide tureba handi genocide zabaye ndetse tukagereranya genocide yakorewe abatutsi n'iyakorewe abayahudi tureba kandi ku burezi ni gute twagira uburezi bufite indangagaciro abyumvise muri iki gitabo rero kandi nyiricyo anoni Cardinal Kambanda agaruka ku nzira y'ubumwe n'ubwiyunge muri iyi myaka ikabakaba 30 tumaze ni gute rero kiriziya yafashije mu isanamitima abantu bakababara ariko bakababarirana turebe ni gute abantu bapfira muri za kiriziya kandi tuhita ahantu hatagatifu ese nitwaba duhamagariwe kongera kureba neza no kongera kugaruka kuri za kirazira ubone nyiri cyubara none Cardinal Kambanda aze tugaruka kandi mu buryo bwo kwibuka kubabara tukabihuza n'uburyo abantu babana mu gitabo rero harimo nibivuga kukurengera uburenganzira bwa muntu yarakomeje tunazirikane ko hariho benshi bitanze abantu benshi bakabaho muri iki gitabo tuvuga abarokotse n'abafashije kurokoka ndetse bamwe bakaba banapfa nabivuzeho ngaruka kuri Felicite Nitegeka witanze ikindi rero turebamo ni umuhate wa kiriziya mu kubaka kiriziya Uni nyini cyubahiro none Cardinal Kambanda Padiri Marcel rero aragaruka nawe yongeyeho
ko muri iki gitabo harimo chapitre igaruka bwo ni twabyita mu kinyarwanda ngo nk'igice chapitre cyangwa chapter ku buyobozi urwanda rukeneye bwa rufasha ku buryo abantu babasha kubana neza mu mahoro. Uwo ni Padri Marcel katwumva ko yavuze neza mu magambo ye ati turamutse dufite ibitekerezo by'Imana ariko dufite ubuyobozi bubi ntabwo twagera kure. Ikiza nuko kumurika iki gitabo byahuriranye n'umunsi abana bishwe na Herode. Noneho tuzirikana inzira karengane nyinshi zishwe ni Marcel. Padre rero Uwineza Marcel avuga ko iki gitabo kigenewe abantu bose bashobora kuba babasha gusoma bakumva neza bakumva neza rwose ibingi byanditswemo. Ati ni gitabo cyafasha mu bumwe n'ubwiyunge muri mini ubumwe, iyo ni ya ministeri y'umwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu. Ati kuko tuvuga teolojia muri kontegisti y'u Rwanda, amakuru arandangije rwose muri kontegisti nange uzi icyongereza cyangwa igifaransa ntabwo nakumva kuvuze kontekst cyangwa kontekst. Mu buryo igihugu cyacu kibayemo reka basi tugenekereze tubivuga gutyo. Ni igitabo rero gifasha kutwegereza Yesu Kristo. Kugeza ubu rero iki gitabo kiboneka kuri internet wanditsemo umutwe w'igitabo uyoborwa aho wagikura. Uhita rero bigeze kuri murandasi ihite kuyobora aho wagikura uko wakigura. Gusa rero harateganya kukizana ku masoko yo mu Rwanda ejo bundi namwe mugashobora kukigurira ugagitunga iwawe ugifite mu ntoki ukagishyira mu kabati kabigenewe k'ibitabo no ukavuga uti narasomye nasoma by the way. Twakomeje rero n'inkuru yacu ya gatanu. Turacyari muri cya gihe cy'iminsi mikuru rero ya Noheli, mumvise ko twavuye kuri 24, 25, 26, 28, ubu none twinjiye ku cyumweru. Murabizi ko icyumweru cyakurikiye iminsi rero hari umunsi mukuru w'umuryango. Muri arikidiyosezi rero ngarutse yose byari bimeze bite. Ni ukuvuga ngo urugo rube koko igicumbi cy'amizero. Ubu ninde wabivuze? Ni inkuru dusanga rero ku rubuga rwa murandasi rwa Arikidiyosezi ya Kigali ku itariki ya 31 Ukuboza. Murabizi ko ariho kiliziya yose ihimbaza umunsi mukuru w'urugo rutagatifu. Mu Rwanda se byaremeze bite? Mu Rwanda rero insanganyamatsiko y'uyu munsi yashizweho n'inama y'Abepiskopi Gatolika mu Rwanda igira iti urugo rube koko igicumbi cy'amizero. Muri Arikidiyosezi ya Kigali igitambo cy'Ukaristiya cyo guhimbaza umunsi mukuru w'urugo rutagatifu cyaturiwe muri paruwase y'umuryango mutagatifu nayo yarimo ihimbaza imyaka 110 yose imaze ishinzwe. Ibyo byiza byahuriranye ko ari byiza. Iyi misa rero yayobowe na nyiricyubahiro none Kardinali Kambanda akaba ari Episkopi nyine wa Kigali. Hari nabandi hari kandi Musenyeri Kazimiri w'Umukiza igisonga cya Arikepiskopi wa Kigali akaba n'umunyamabanga wa komisiyo y'Abepiskopi ishinzwe umuryango. Mu nyigisho Arikepiskopi yagejeje kubitabiriye igitambo cya misa yifashishije inyigisho yateguwe na komisiyo y'Abepiskopi ishinzwe umuryango. Dore rero ibyari bikubiye muri inyigisho reka mbivunagure mbinyuremo nirukanga kugira ngo mbone n'umwanya wo kubagezaho noneho inkuru zaranse inkuru nyamukuru twabonye mu kiliziya muri kiliziya zanditswe kuri kiliziya mu mwaka ushize wa 2023. Buri mwaka rero umunsi mukuru w'urugo rutagatifu rw'i Nazareti utubera umwaka wo kurushaho kuzirikana ku byiza by'umuryango kuko umwana w'Imana yahisemo kuhavukira no kuharererwa maze bizana amizero mu mateka y'isi no mu mateka y'ingo z'abashakanye. Uzo ni inyigisho rero nyiri cy'abantu ni Kardinali Kambanda yatangiye kugeza ku bari bitabiriye kiriya kitambo cyabisa. Ariko rero tubabonye nabigeje kumva ko bitangaza makuru byakiriza byari bihibereye byaranditse kugira ngo namwe ubutumwa bube ubwanyu mu bwakire mu gushyingura imitima yanyu no mu migenzo yanyu. Kuzirikana rero ku ibanga ry'urugo rutagatifu rw'i Nazareti birahumuriza kandi bigafasha ingo za Gikristu n'abazigize bikababyutsamo ubundi bushya amizero n'ibyishimo
nyabyo by'umuhamagaro wo gushingirwa n'inshingano zawo. Muri iki gihe nubwo hari ngo zikomeye ku isezerano ry'urukundo, nyamara hari n'izindi zihangayikishijwe bikomeye n'urusobe rw'ibyonyi n'ubwoba bw'esho hazaza. Ni muri urwo rwego rero twahisemo insanganyamatsiko igira iti urugo rube koko igicumbi cy'amizero. Ese ingo Kristu zahinduka gute igicumbi cy'amizero ku buryo havukira hakarererwa kandi hakanitorezwa kuba abahamya bayo mizero? Iyo ni ingisho rero nyiricyubahiro none Cardinal Kambanda. Nyagasani soko rero ya mizero, kimwe mu bintu bihangayikishije ingo muri iki gihe ni ukwemera ukwizera bidashinze imizi ihamye muri nyagasani, ku buryo ibintu byinshi bihita bizihungabanya. Nyamara amateka yo gushungurwa kwacu agaragaza imbaraga z'ukwemera Imana mu rugendo rw'amizero. Ukwemera rero no kwizera ni magirirane kandi ntibijyana birajyana kandi ntibyo bitengwa umuntu. Ibanga rero ry'urugendo rw'amateka ya Aburahamu n'umuryango we nu aha urumva no kugaragaza ko nta gushidikanya rero ku bitegeko ry'Uhoraho ryo gushyira nzira bakerekeza aho azabereka. Ibyo ni igitabo dusanga n'ubutumwa dusanga mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 12 mu rwa mbere rigamije umukiro wabo. Nafata Bibiliya ntagatifu rero mu ijambo mu karisoma ku buryo burambuye. Ukugira umuntu kwa jambo rero nako kwanyuze kuri yego yuje ukwemera na mizero ya Bikira Mariya ndi umuja wa Nyagasani byose bibe nk'uko ubivuze. Naryo ni ijambo dusanga rero ivanje ntagatifu ko yanditswe na mutagatifu Luka umutwe wa mbere umurongo wa 38. Naho rero wasimbukira kuri Bibiliya ntagatifu ufite hanyuma ukasoma byinshi byerekeranye n'iri jambo ryiza. Ibi bigaragaza rero ukuntu kwemera kutajegajega no kwishyira mu biganza by'Imana umuntu atabangamiye umugambi wa Nyagasani ari soko idakama ya mizero nyakuri. Hashyirwa uwiringira Uhoraho Imana ye. Naryo ni ijambo ryiza dusanga muri mu kitabo cya Zaburi umurongo umutwe w'ijana 46 umurongo wa 5. Ingo za Gikristo rero ntizirangwe gusa no guhangana n'iby'iki gihe cy'ubu bihindagurika buri munsi, ahubwo kumenya ibyahise ibyiza Imana yagukoreye bituma ushobora gutekereza ibizaza ufite ukwizera. Ibi rero biha imbaraga amizero y'urugo. Iyo wizeye icyo utabona ugitegereza mu bwiyoroshye no kwihangana ugaya n'Imana igihe, kuko iduha igihe ishakiye nuko ishatse. Hano amagambo rero ya nyiricyubahiro none Cardinal Kambanda. Ibi rero birinda abagize urugo gucika intege kandi bikabongerera amizero adakama y'ibyishimo mu buzima bwa buri munsi mu buzima buri imbere. Yego. Twakomeje urugendo rero rw'amizero rw'abagize urugo rumurikirwa ku buryo buhebuje n'ibanga rya Pasika. Mu izuka rya Kristu twahawe amizero yo kwizerwa atuma duhangana n'ibihe uko bimeze kose, kuko dufite icyerekezo kimwe. Ingo n'abazigize bashinze ibirindiro muri Kristu wazutse bahorana icyanga cy'ubuzima. Ngo n'amagambo meza rero nyiricyura akomeje kugeza ku bitabirira munsi rero kwizihiza umunsi w'umuryango. Urupfu rero n'izuka bya Kristu byadufunguriye amizero ahamye adashingiye ku bintu bihita, ahubwo yambukiranya iminyururu y'urupfu akatwinjiza mu buzima budashira. Yezu rero mwigisha nyawe niwe mwigisha nyawe akaba n'umuhamya rero nyakuri wa misero, kuko yabihamirije ahara ubuzima bwe.
kugira ngo isi igire ubuzima busendereye. Uko rero turushaho kubaho muri we, amizero yacu arushaho gusagamba no kudahungabana. Guno ubutumwa rero bwiza nyiri cyubara Antoni Kardinali Kambanda yakomeje kugeza ku bari bitabiriye uriya munsi wo kwizihiza umunsi mukuru, umunsi mukuru rero w'umuryango ku itariki ya 31 rero z'ukwezi k'Ukuboza umwaka wa 2023. Abakomeza abashaka abakwifuza rero kureba ubutumwa mwajya ku rubuga rwa murandasi rwa Arikidiyosezi ya Kigali mwabusangaho, ariko rero sinabura kubabwira ko yasoje aragiza ingo zose Bikira Mariya umubyeyi w'inyenyeri ya Mizero. Umubyeyi n'inyenyeri ya Mizero we watumye mu kwemera no mu kwizera bihebuje urumuri nyakuri rumurikira umuntu wese uza kuri iyi si. N'imiryango yose ibona agakiza Imana yari yarabageneye. Aya ni amagambo rero tusanga mu Evangeli ntagatifu uko yanditswe na Mutagatifu Luka umutwe wa kabiri umurongo wa 31 kugera ku 31. Muri iyi misa rero kandi habereyemo umuhango wo gusubira mu masezerano yo gushyingirwa ku bashakanye bamaze imyaka 25 na 50 bashyingiwe Gikristo. Turimo turagenda ntange nkomeza kunywa ku kandi. Nawo aho uri wicaye wakomeza kugasomaho. Twakomeje rero n'inkuru yacu ya gatandatu. Nkuko nababwiye rero hari amakuru y'ingenzi nagomba kubageza mu gihe cya Noheli kibanziriza umwaka mushya wa 2024, ariko rero ubu twinjiye mu mwaka mushya. Reka noneho mbagezeho bimwe mu bintu by'ingenzi byaranze cyangwa se byanditswe muri Kiliziya mu mwaka dusoje, umwaka wa 2023. Rero nicyo kiganiro Pages Notice ya mbere muri 2024. Byabaye byiza rero kandi biba ngombwa ko tugira amakuru amwe namwe twegeranya yaranze cyangwa se yanditswe kuri Kiliziya y'u Rwanda, cyane cyane niho nibanda. Yaba yanditsweho mu mwaka wa 2023. Reka maze mvuge kuri kinyamateka rwose umufatanyabikorwa wa mbere mu kudusakaza amakuru meza aba yanditswe kuri Kiliziya. Kinyamateka ni aba mbere. Umwaka rero twasoje mwaka twasoje 2023. Kinyamateka rero yabagejejeho nimero 8 zose uhereye kuri nimero 1936 kugeza kuri nimero 1943. Kumva ko kinyamateka yaragakoze. Yakoze iyo ni kinyamateka kandi murabizi ko nanone yarimo yizihiza yubire. Yarimo yizihiza yubire nziza cyane rwose. Iryoshye muri Mutarama rero umwaka wa 2023. Hari inkuru nziza rwose yasakaye ku itangazamakuru bitandukanye byabo bya Kiliziya ku isi hose, ndetse n'ibitangazamakuru bitandukanye byanditse ku ruzinduko rwa nyiri ubutungane Papa Francisco mu gihugu cy'abaturanyi, mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Muri uru ruzinduko rero kandi Papa Francisco yasabye Congo kwimakaza ubuyobozi. Muri uru ruzinduko yari arimo yasabye Congo kwimakaza ubuyobozi bwita ku baturage no kuzakora amatora aciye mu mucyo. Papa Francisco rero yasabye Afurika guhabwa umwanya n'ijambo mu ruhando rw'amahanga. Akomeje Antoni Kardinali Kambanda rero kandi yaje no muri uwo mwaka twasoje yaje kuvuga hari icyo yatangaje nyuma y'urupfu rwa Papa Benedicto wa 16.
n'ikiganiro rero cyagarutse ku ngingo zinyuranye zirimo uko yakiriye urupfu rwa Papa Benedicto wa 16 icy'abantu bazahora bamwibukiraho ndetse n'umurage yasigiye Kiliziya Gatolika yo ku mugabane wa Afurika nuko abanyafurika bakwigira kuri Kiliziya Gatolika kukwita ku bageze mu zabukuru agaruka rero kucyo Papa Benedicto wa 16 azajya yibukirwaho muri Afurika uni Anoni Kardinali Kambanda yagize ati umuryango w'Imana muri Afurika twishimira cyane inyigisho n'amahame no kwemera Gatolika Papa Benedicto wa 16 yahaye Kiliziya Gorero yashingurwaga ku itariki ya 5 Mutarama umwaka wa 2023 Papa Benedicto wa 16 yagaragajwe nk'umuntu w'intwari washigikiye Kiliziya Gatolika mu bihe bitari byoroshye by'ubuhakanyi ndetse agatanga urugero rwiza rwo kwegura ku mirimo mu gihe yabonaga ko intege zimaze kumubana nkeya Papa Francisco rero afite icyo yatangaje yavuze ko Papa Benedicto wa 16 yabaye intwari mu rwego rw'ubwigishwa bwa Kiliziya hanyuma kandi bwa Kiliziya Gatolika ndetse asaba abantu bose kumufatiraho urugero kuko yabaye indashyikirwa mu guteza imbere ubwigishwa no kuba umuhamya wa Kiliziya atizigama urumva twe ku ruzinduko tugeze ku rufu rwa Benedicto twakomeje rero Haimero kandi reka tunare ko komeze ku nkuru zaranze umwaka cyangwa zaritswe kurikiriza mu mwaka wa 2023 Hanyuma rero twari mu kwezi kwa mbere twabonyirwa uruzinduko rwa nyiri ubutungane Papa Francisco mu gihugu cy'abaturanyi tubona gushingurwa kwa Papa Benedicto hanyuma rero muri Gashyantare byagenze bite muri Gashyantare ngo byagenze bite Muri Gashyantare rero muri Gashyantare diocese ya Kibungo yari mu byishimo rero bidasanzwe by'amateka meza cyane kuko yari bonye umwepiskopi bwite nyuma y'imyaka isaga ine yari ishize iyi diocese nta mwepiskopi bwite ifite kuko yayoborwaga na nyiricyubahiro none Kardinali Kambanda arkiepiskopi nyine wa Kigali Watorewe rero watowe na Papa Francisco kuba umwepiskopi wa diocese ya Kibungo na hundi ni musenyeri nyiricyubahiro musenyeri Jean-Marie Vianney twagira Yesu wari umunyamabanga rero mukuru wa Caritas Rwanda kuva mu mwaka w'ibihumbi 2016 umwaka wa 2023 kwarimo ibintu byiza byinshi ntarago ndagira ndaganya kugeraho ngira ariko murumva ayo makuru aryoshye kuva muri Mutarama Gashyantare kwezi kukundi umunsi ku wundi Kiliziya ifiteho ibyo yanditsweho Kiliziya yandika amateka mu bijyanye rero n'itorwa rya musenyeri twagira Yesu kandi abakristo rero ba paroisse secrete Congo ni bafite ibyo batangaje bagaragaje ibyishimo batewe no gutorwa ku mwana wabo musenyeri Jean-Marie Vianney twagira Yesu mu secrete Congo ni murahabona hariya Yego. Musenyeri rero Jean-Marie Vianney twagira Yesu nyuma yo gutorwa na Papa Francisco hari ku itariki ya mbere Mutarama umwaka wa 2023 nibwo yahawe inkoni y'ubushumba bwo kuyobora diocese ya Kibungo. Ni umuhango rero wayobowe na Kardinali Kambanda afatanyije na nyiricyubahiro Musenyeri Vice Ntiharurimana ndetse na Musenyeri Anacleti mwumva neza. Twakomeje tujye he noneho ra ntabwo rero twavuga umwaka wa 2023 cyangwa intangiriro zayo tutavuze kuri visit ad limina apostolorum rero n'uruzinduko rero rwakozwe n'abepiskopi gatolika bo mu Rwanda bagiriye uruzinduko rero i Roma nyuma y'imyaka 8 yose yarishize badakora urwo ruzinduko rw'akazi ni ego
Uruzinduko narwo rero rwabaye mu ntangiriro z'uri ya mwaka. Hanyuma rero kandi namakuru meza dukomeza kubagezaho muri Caritas Rwanda nuko nanone muri uri ya mwaka Padre Oscar Kajimbuka nibwo yagizwe rero umunyamabanga mukuru wa Caritas Rwanda asimbuye Musenyeri Jean Marie Vianney Twagira Yesu wari wagizwe umwepiskopi wa diocese ya Kibungo. Bega makuru. Twakomeje tureba ibyaranze ari ama byaranze ibyanditswe cyangwa n'ibyanditswe kuri Kiliziya mwaka ushize 2023 ni byinshi cyane ariko ndagenda nkuramo iby'ingenzi mukwiye kumenya kandi mwumva ko ari amateka ya Kiliziya yanditswe. Ni inkuru nziza ziryoshye. Nanone rero kandi mu mwaka dusoje wa 2023 si Musenyeri Jean Marie Vianney gusa ahubwo na wari Padiri Balthazar nawe yahawe inkoni y'ubushumba uti byari ryari. Nayo nayo ni amateka kizita zibagirwa Mata ndetse na Gicurasi mwaka wa 2023. Rero wari Padiri Balthazar Ntivuguruzwa yatowe na Papa Francisco kuba umwepiskopi wa diocese ya Kabgayi aho yarasimbuye Musenyeri Smaragde Mbonyintege wari ugiye mu kiruhuko cy'izabukuru nyuma y'imyaka 17 ayoboye iyi diocese. Ibyo nabyo byabaye mu mwaka ushize. Inkuru rero yo gutorwa kwa Padiri Ntivuguruzwa wari usanzwe ari umuyobozi mukuru w'ishuri rikuru Gatolika rya Kabgayi ari Giseka yasakaye mu nama mu masaha y'isaha ya saa sita ngira ngo ababyibuka icyo gihe hari mu kwezi kwa Gashyantare ku itariki ebyiri hagana mu masaha y'isaha sita nubwo byatangajwe. Ibijyanye rero nuko yari amaze gutorwa na nyir'ubutungane Papa Francisco. Makuru ni meza menshi cyane. Rero ku bijyanye no kuba Kiliziya Gatolika mu Rwanda yarahawe abepiskopi batatu mu gihe kitarenze ku mwaka, Kardinali Kambanda yatangaje ko ntaho bihuriye no kuba u Rwanda rufite Kardinali, aho yavuze ko ahubwo hari dosiye zagiye zitinzwa n'icyorezo cya COVID, urabizi COVID ya 19. COVID-19 cyagiye rero kidindiza ingendo nyobokamana z'abepiskopi i Roma, dore ko avuga ko ari kimwe mu byatuma dosiye z'igihugu zashyirwa muzihutirwa. Ubwo niba rufite kudasobanukirwa neza cyangwa gushidikanya uti mu mwaka wa 2023 dusigiwe abepiskopi abo, ubwo rero umenye ukuri ko nabo bihuriye no kuba u Rwanda rufite Kardinali. Arabisobanuye ku mugaragaro, nanjye mbivuze mbitangaje ku mugaragaro izuba riva, ariko nawe udukurikiye bwije ngira ngo wenda hari ukwezi cyangwa amatara. Mwaka wa 2023 rero iyi nayo ntabwo na soza ntayibabwiyeho mu minota mike dusigaranye, iyi nayo ntabwo nagenda ntayibabwiye. Nanone rero ku itariki ya 15 kugera ku ya 20 hari mu kwezi kwa gatanu umwaka w'ibihumbi 2023 nuko abakatejiste bose bo mu Rwanda ariko bari bahagarariye abandi ntabwo ari bose nabo bakoreye urugendo nyobokamana inamugongo ni mu gihugu cya Uganda. Aho rero bari bagiye kureba umurinzi w'abakatejiste ariwe Kagwa aho yiciwe. Nanone kandi rero mu itariki ya gatatu kiri muri Gicurasi nabwira ko mu minsi ijana yahariwe rero kwibuka abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 Kiliziya Gatolika mu Rwanda yibutse abazize Jenoside rero mu gikorwa cyabaye nyine ku itariki ya gatandatu Gicurasi mu mwaka wa 2023
iki gikorwa kikaba cyarabereye muri paruwasi ya Gahanga ndetse kikayoborwa na Anoni Cardinal Kambanda icyo gihe Pachis TV twari tuhababereye ariwe arikipisikopi wa Kigali akaba na perezida w'inama y'abepisikopi gaturika mu Rwanda yo mbivuga barumva biryoshye hanyuma rero dukomeze tubagezaho ayo makuru muri uku kwezero twavuyemo kwa Gicurasi Kamena murumva ko birakomeza hari inkuru nziza rero nanone kandi n'amateka kirize Rwanda itazibagirwa nuko rero habayemo ibirori byiza byo kugihabwa by'inkoni kuhabwa inkoni nange vuga ngo kwimika kandi ntabwo avuga kwimika n'ukuhabwa inkoni y'ubushumba yahawe nyiricyubahiro umusenyeri Baritazari ntivuguruzwa nk'umwepiskopi mushya wa diyosezi ya Kabgayi turi kumwe ibiro rero byo kwimika musenyeri ntivuguruzwa ndako yahisemo n'intego igira ati orate universitate cyangwa orate universitate cyangwa se musenge mukuri byabaye tariki ya 17 Kamena umwaka wa 2023 byitabirwa rero n'abanyacyubahiro batandukanye benshi nange rero nari mpababereye bari benshi cyane bari benshi rero umushyitsi mukuru wa ruhari rero kandi nawe watangaje ko yarahagarariye perezida wa Repubulika ni Dr. Edouard Ngirente yarahagarariye perezida rero wa Repubulika y'u Rwanda muri biro rero byabimburiwe n'ikitabo cya misa cyayobowe na Anoni Cardinal Kambanda inama y'episkopi yashimiye Musenyeri Smaragde uko yitangiye iterambere rya Kabgayi ashingira ku ntego ye Musenyeri Baritazari yasabye abanyakabgayi gusenga mukuri batavanga amasaka n'amasakaramena muri birori rero kandi ministre w'intebe Edouard Ngirente wari uhagarariye perezida wa Repubulika yijeje diyosezi ya Kabgayi ubufatanye bwa leta mu mushinga wo gutangiza ishami ry'ubuforomo n'ububyaza muri iseka nabona kubabwira ko rero kuri ubu ngubu iri shami ryamaze kwemezwa ndetse biteganyijwe ko muri Mutarama rero abanyeshuri bazatangira amasomo ajyanye n'ubuforomo n'ububyaza ibyo rero nyakubahwa ministre w'intebe Edouard Ngirente yatangaje ntago byabaye amasigara mpapuro cyangwa amasigara dossier urumva ko rero ibintu bimeze neza biri ku kigero gishimishije amakuru kwari meza menshi nyasorezi na makuru meza menshi yavuzwe kuri kiriza gaturika meza menshi meza menshi nigeze kwabwira ko kinyamateka tuyishimira kandi nayo mu mwaka wa 2023 kizihizaga yure y'imyaka imyaka 90 imaze ivutse amwe mudukurike rero cyane Padre Mutabazi Fidel turabasuje kandi tubifuriza umwaka mushya muhire ntabwo rero twasoza amakuru yacu tutababwira rero ko hanabaye forum y'urubyiruko yabereye kuri Regina Pachis paruwasi rero ya Remera muri arikidiyoseze ya Kigali iyo forum rero byari bimeze bite forum y'urubyiruko rero gaturika ya 20 yari iteranye ku nshuro yayo ya 20 yateraniye i Kigali muri paruwasi Regina Pachis Remera kuva tariki ya 23 kugeza ku ya 27 Kanama umwaka wa 2023 akaba ari forum rero yari yitabiriwe n'urubyiruko rusaga 400 byose aho rwafashe imyanzuro 11 yo kuruyobora mu kwiteza imbere kuri roho ndetse no ku mubiri iyo myanzuro ndayibuka yasomewe mu kiriziya mukiriza rwose cya paruwasi Regina Pachis ndibuka wa musore n'inkumi bari bahagaze hari imbere bayisoma ikindi wenda nababwiraho nuko nanone muri kiriza yego y'isi yose
tuba turi muri kiriziya yo mu Rwanda kiriziya y'isi yose nuko no mu Burundi rero umwaka ushize habereyo yubire rero imyaka 125 nuko bo bagizihije evangeli maze yari maze igeze mu gihugu cy'u Burundi cy'ugu cy'ababanye rero ibiro byo kwimbaza yubire ibyabaye ku itariki 15 Kanama umwaka wa 2023 bikitabirwa rero na perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye kiriziya gatolika mu Rwanda yari hagarariwe na nyiricyubahiro none Kardinali Kambanda Arikibiskopi wa Kigali ari nawe perezida w'inama ya biskopi ndetse na Musenyeri Vicente Harurimana mu episkopi wa Diocese ya Ruhengeri akaba na vice perezida w'inama ya biskopi Gatolika mu Rwanda abo rero bari bitabiriye iyizihizwa cyangwa ibirori ibyishimo byo kwizihiza irayubire y'imyaka 125 igihugu cy'uru evangeli rimaze igeze biziza kubwo evangeli yari imaze igeze mu gihugu cy'ababanye igihugu cy'u Burundi muri bibiro rero nyiricyo none Kardinali Kambanda wanayoboye ikitambo cya misa yashikirije kiriza yo mu Burundi ishusho ya Bikira Maria nyina wa Jambo hagenewe bagenewe kandi na bagenewe na kiriza yo mu Rwanda ibarageza rero yaboneye ko barageza rero umubyeyi Bikira Maria umwamikazi wa Kiruho wazabashuze mu butumwa mu kivi gisha bari batangiye twakomeje byinshi cyane byinshi cyane twakomeje ni inkuru nziza nyinshi cyane zagiye zandikwa ariko turi no ku musozo w'ikiganiro cyacu hari zo ntashobora kugenda ntaba nakomojeho inkuru nziza nyinshi cyane rwose nziza iyi nayo sinagenda ntayibabwiyeho ego inayo reka nayo nyikubiteho na nirukanka haragandura imyaka 3 yatangajwe na komisiyo y'ubutabera n'amahoro byo nabyo mu mwaka ushize igamije kurwanya ihoterwa rikorerwa abagore ni gahunda rero yatangijwe na nyiricyubahiro Musenyeri na Kreti mwumva neza ari umwepiskopi wa Diocese ya Nyundo ari nawe perezida wa komisiyo y'abepiskopi y'ubutabera n'amahoro CGP ibi rero bikaba byarabaye ku itariki ya 21 Ugushyingo umwaka wa 2023 minota irimo iranyaruka nk'iyo mu kwa mbere kuko ni muri Mutarama ngo buriya ngo iminota iba yirukanka Hanyuma rero uriya mwaka wanabayemo sinode mwari muzi ko igihugu cy'u Rwanda cyahagarariwe na Musenyeri Edouard Ngirente yari ariyo hasohotse rero n'inkuru nyinshi zitandukanye zavuga ku byavuye muri sinode yabereye i Roma ibyavuye muri sinode rero byatangajwe na Musenyeri Edouard Ngirente sinayobye murambabarira nari mu hayizina ritari rye kuba rero yarahagarariye kiriziya mu Rwanda muri sinode ikiganiro yagiranye n'abanyamakuru bakorera itangazamakuru bya kiriziya hari ku itariki ya 13 Ugushyingo umwaka wa 2023 ibyo rero nibyo yatangarije abo banyamakuru izi nkuru ko ari nyinshi kandi iminota ikaba ya mbanyiyanga ubwo noneho nkomereze hehe ni inkuru nyinshi nziza cyane ariko rero reka inkuru mpfundikira aha ngaha kuko inkuru zo ni nyinshi cyane reka nyifundikire rero ku bijyanye no gukusanya inkunga yo kwagura Kibeho murabizi ko nabyo ni igikorwa cyatangijwe mu mwaka washize mwaka 2023 sinabara gusoza rero mbabwira ko wenda gihagaze rero nyiricyo Musenyeri Celestine Hakizimana umwepiskopi wa Gikongoro yatangaje ko
inkunga rero ubwo yabitangazaga nyina avuga ko inkuru inkunga ikiri nke cyane ugeranyije rero n'ikenewe ndetse ko igikorwa cyo kuyikusanya hari abataracyumvise neza ari nayo mpamvu ikiri nke yakurumbu tuvugana ikiri nke kugeza ubu rero muri miliyari 3 n'igice billion 3.5 billion n'uvuga ngo muri miliyari 3 n'igice zikenewe nizo bari barateganyije ko zigomba gukusanywa ubwo inkuru rero yategurwaga hatangajwe ko ari hamaze gukusanywa miliyoni zisaga 115 gusa zonyine pa Christophe Fandi muracyakanda akanyenyeri murebe kuri video itambuka umugabo wambaye umupira w'umweru murebe hasi ariho akanyenyeri wagakanda 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 eh ugakomeza 0614 13 urwego extension n'iyo zina ririho sanctuaire de Kibeho kwashyiramo umubare yaba 0 0 2 3 5 chiffre 6 ura code yakira byose mibare yose washyiraho rwose murumva ko muri miliyari 3 n'igice ziteganijwe kuri kugira ubu tuvugana ubu ngubu keretse abakanza kanyeri muri aka kanya ariko bataraga kanda rero izabarwaga zari miliyoni 115 gusa zari zimaze gukusanywa ibiro akaba yarabitangaje gutwizihizaga yubire imyaka 42 hariya ikibeho nibwo yafashe umwanya atangaza ibingibi Musenyeri Hakizimana yaboneyeho gusaba diocese zose zo mu Rwanda gutanga umusanzu wabo kugira ngo ibikorwa by'ingoro ya Bikira Maria byagurwe bityo abantu bazaje babonaho basengera bisanzuye akubaza iriya kirizinga nakuriya ngiye nta ndimwe ndagiye ngo twe kugira gahunda ituma kiriza yuzura kiriza iba yuzuye kuburyo niyo bajye kutumenaho yamazi yo mugisha umupadiri cyangwa umwepiskopi abara bakandagira kuri abantu babicaye begeranye rero udukurikiye waba uri ubarizwa muri diocese 9 zose ziri mu Rwanda kuri ubu ngubu cyangwa diocese ya 10 nkuko tujya tubivuga uri hanze y'u Rwanda nawe wakanda akanyenyeri ntago byakwanga cyangwa akoresha ubundi buryo bwo gutera inkunga iyagurwa ry'iyi ry'ingoro y'umubyeyi Maria ni kuri inkuru rero nsoreje amakuru yaranze yanditswe kuri kiriziya mu mwaka w'2023 mbashimira rero kuba mwabanye natwe muri iki kiganiro Pacis Noticia kiganiro cya mbere tubagejeje muri mwaka wa 2024 nine bifuza kuzabera umwaka w'ibyishimo umwaka uzira icyaka umwaka uzira ibibi byose Imana izakomeza ibane namwe ho umugisha imishinganyo ibikorwa byanyu ibihe umugisha kandi bibateze imbere kuri roho ndetse no ku mubiri musagurire abavandimwe inshuti n'abaturanya yari rero Felicity wabagezagaho Pacis TV Noticia ya mbere y'umwaka wa 2024 Imana ikomeze barinde naho ubutaha.